twa Muhayimana Samuel naje merekeje Josiane Musenese niwe musaza we eh ni njewe duhirukana n'ubundi akimara gutsinda agiye muri boot camp nyuma yaho se ko nabonaga abantu benshi bavuga bati Josiane prechimezite ba nibyo ko Josiane arakunzwe abagiye hose usanga abantu bose bamukurikira abatambutse hose muri iki gihugu yaba mu cyaro yaba mu mujyi yaba mu makaritsiye usanga abantu bose bakunda Josiane kandi bamwiyumvamo ibyo ni mubona ko mukeneye kumushakira umutekano ahubwo aya nta mutekano ko star agashaka ababonsa bakamurinda nta mutekano kuko abo asabana nabo nabakunzi be ntagara abanzi yego kugira ngo yenda gahunda ziba zateguye zigende neza bishoboka ko umubonsa yaba hari ariko gahunda za Josiane ntagariza gushaka umuririra umutekano ko nta mwanza afite abahura n'abasabana nabo n'inshuti ziwe duhirutse ngo ahirutse ngo tuhetse ngo kubona mu mugi rwose bamusunika bikomeye cyane bashaka kumugeraho abantu bose bashaka kumukoraho tuti ubu ni muri kumurangarana nyamuneka aramutsahajemo no wamuhemukira kuri njye numva ntawe biriya byerekana urukundo byerekana ubusabane kandi ntago ari intambara turimo ni igikorwa cyo kugira ngo tugire ni igikorwa cy'umuco naga kuri njye ndahamya ko nta mwanzi yagira wamugirira nabi na mpamvu nka musaza we rero ubundi nawe navuga kuri ku managinga muri iyi minsi bimeze bite mwukomeza ute umwuka sinzi icyo ushatse kumbaza nimba ari umwuka mu muryango situation ye imeze ite okay nta kibazo afite iteguye neza ibyasabwa byose yarabyujuje kandi no mu mutwe yariteguye bihagije yabonye inama zihagije yarasomye yakurikiye ibyabanje ubajyanye impamvu ihagije ku buryo zitwara neza mu gihe gikurikiraho impamvu umukubazaho nuko ari umukobwa umwe rukumbi muri aba bose wavugishije abantu benshi cyane rwose hari na benshi bagaragaje ko bifuza kumufasha ubusa ubwo bufasha mwarabwakiriye bwose mba ubufasha kuri ubu ngubu hari ubwo yenda abantu bumva bakumva n'ubufasha buhambaye kandi urya ikintu gihambaye ntago gita kiza gutyo hari igihe bitwara hari iminsi bisaba kugira ngo icyo kintu kibashe kubaho ubufasha bworoheje bwo ni nk'uko rushobora kuza gutyo nanjye nkabona numva namukunze akira ajya kugura fanta akira ujya muri salo akira ugure make up akira ngwino mu iduka ryanjye nkwambike ubwo bufasha bwo burahari cyane ariko ubwo ubuhambaye abantu bakeka bwo hari igihe cyabwo kandi kizagera uzaboneka imodoka ndabizi niyo uri kuvuga sindi imodoka gusa imodoka ariko yanayo yaravuzwe wa mungane nkara yakira cyangwa ibyangombwa byayo byaraje aya iryo sezerano rirahari turaritegereje ko risohora ariko ntabwo kuyaza kwa ayifite mwari kubibona ko yayibonye ariko uwayimwemereye rwose afite umutima wo kuyimuha naho yenda ibyo kuvuga ngo bimasezerano akomeye yenda nkeka ko nyuma yibi hari n'ikindi kintu kizajya mimi miraje nabonye agiye no kwambara mu iduka rye niba nibeshye byo nibyo eh nibyo cyane yagiye yo nanjye nabibonye je nabikonfirimye numvaga bivuga ariko nari ntarabyemeza neza ariko yagiye yo muze ko imyenda ajyanye akuye mu iduka rya mimi miraje n'ubundi bo ntago mbize ko oriya kubijyanye n'imyenda yagenanaga na mukuru we ariko hariyo nzi yavanyeho kandi nanjye mfite iduka rega nanjye nanayimuhera ubuntu nkanamwishyura kuko abagiye kumenyekanisha izina ryanjye hariyo yavanyeyo byo ndabizi ariko yenda si yose simbizi ko bimeze ntabwo twajyanye ajya kwigura ubu rero aragiye agiye muri boot camp mwumvishe ko n'amabwiriza yahindutse ubu abakobwa batanu baraviramo mu minsi yo hambere muri abo ngabo munitse mu byagenda bite mu bataha njye ikintu nkunda kuvuga iyi ni irushanwa ntago ari ibintu twashyize mu mutwe uburyo ujya mu irushanwa utazi ibiri buvemo ikizavamo rero uko kizakimeze kose ibi byose nkeka ko hari urugero agezeho hari icyo twamukundiye hari icyo twamushimiye ibyo byabaye ntago bizavaho bizagumaho icyo dutegereje ni ukureba azatsinda cyangwa ntazatsinda kuri twebwe ikizaba cyose twemeje kucyakira kandi tuzacyakira twishimye gusa icyo nzi cyo azakomeza kandi azagera kuri finali wowe usanzwe uri i Kigali we ntiyabaga i Kigali yego ndetse wenda na bene wanyu ni umukobwa kuri ubu yego arakunzwe ariko nta social media n'imwe azwiho yaba Instagram yaba yose nk'umustar nta n'imwe afite yewe n'ibindi navuga ko bigendana n'umuntu umaze kwamamara hari ibyo tubona kuko tukabona nyine ntabwo arabigeramo mumufashe iki kugira ngo mukontorore uru rukundo afitiwe n'abantu uriya rero ikijyanye na social media ena no kubigeranya ngo arakunzwe numva abazifite hari n'abazifite bashaka kugira ngo bamenyekane ariko bikanga
numva ikibazo kitari social media gusa arayigira agira Facebook agira na Instagram Instagram ngira ngo ni Josiane mwise neza official Josiane mwise neza official nta mubaro urimo hari iyo nigeze kubona Josiane mwise neza official muka nyinshi nyine tubwire ya nyaya abantu babukurikira iyi rero nta mubaro urimo ni Josiane mwise neza official Josiane mwise neza official rero icyo navuga ko kuvuga ngo ikibazo nta Instagram nta social media accounts agira numva atari ikintu gihambaye kubera ko ntago ariho ari gushakishiriza tubanze turebe ese aho ageze n'icyo agiye gukora biraza kumugeza kuki none tugaruka tuvuge tuti birakeneye ko agira social media social media account iri official igomba kuba izwi ina verified ku buryo uzamukenera wese azamenya aho mushakishiriza icyo kizaza mwatanye no kumwigisha imodoka nibyo Zoni zanzenya nanye nabonye mu mafoto avuga ngo hari imihanda imwe n'imwe ngo iraza kwifunze ko ara bari kwiga imodoka nibanzize bamutware akore gahunda ze ashaka yenda ashaka umushoferi ariko kwiga imodoka nabonye ariko ari mu modoka twaye hari yari yahuye n'abandi bana bari basuranye barifotoza bisanzwe ntago kwari kwiga imodoka imwe n'imwe ifunze byanashoboka yenda simbizi kuko niyagiye mu mujyi usanga abantu bafunze n'amaduka baje kumureba ubu ntibyagutangaza wa mugani mubishe ngo agiye guca Kicukiro abantu baje kureba icyo biranashoboka irani brage none bavuga bati hari imihanda imwe n'imwe ifunze kubera ko ari kwiga imodoka hari brage turasoje rero ifurize amahirwe masa Josiane ndetse unasaba abantu bamukunda ko bari kumutora okay igihe cyose biza icyo nakwifuriza mushiki wanjye ni urugendo rwiza aho agiye ngira ngo hagiye ntago ari mahanga nta nubwo ari ahantu bafungiranye tumuhoza ku mutima niba navuga ati igihe cyo gusura ni iki tuzagenda tumusure nari nakenera nagira ikibazo tubara turi hafi ye nta kindi dutekereza ni Josiane amakuru yose tuzareba tuzareba amakuru avuga Josiane hagira umutima utuje hanyuma kubafana nabo rwose ntimuzagira impungenge turahari uzumva yenda avuze ati Josiane agiye ahantu tutabasha kumubona azadushake turahari uzumva afite igitekerezo kizamufasha muri rushanwa tubyakira ari byinshi turacyakiriye turahari rwose dufatanye dutore tunakora ibishoboka byose kugira ngo umukobwa wacu azatsinde ngira ngo babitubwiye ko gutora ngo bishobora gutangira ku itariki 20 ni mu cyumweru gitaha bikajya bifungurwa mu gitondo saa 12 bigafungwa hari saa bizajya bifungwa ntago nyibuka neza ariko saa 3 ariko dukora ibishoboka byose tumutore abasobanuza ngira ngo dusobanuze yenda ntawe twabonye akanya ko gusobanuza niba ari gutora rimwe mu munsi cyane bari gutora kenshi gashoboka nabyo tuzabisobanuza ariko icyo nsaba abafana ba Josiane aho muri hose ngiye mpora n'umuntu akavuga ati uya mwana ngiyewe ndemera ngo rena amayinite mutore nibyo tumutore afite umushinga mwiza afite ikintu kigaragara azageza ku Rwanda yenda hari n'imishinga ishobora kuba yaratambutse isa nkayo ariko ntitwabimenye benshi kuko yenda hari ikintu cyabayo ntitwamenya ibya Miss Rwanda ubu turabikurikiye turabyumva ndasanga rero tumutore uriya mushinga ni mwiza turawushyigikiye na Josiane ku giti cyagaragaje ko hari ikintu yafasha sosiyete yagaragaje ko akunda igihugu yagaragaje ko umuco w'u Rwanda umuco nyarwanda hari icyo umufasha tumushyigikire tumutore